Twororoke tugwire. Ntabwo Imana yavuze ngo mushake muhite mutandukana. Oya, Imana ifasha uwifashije. Rero iyo wagiye ugashaka umuntu mudahuje uhubutse, ibyo Imana ntabwo byibaza. Aho niwo uba warahubutse. Imana ikigufasha no kugukorera ubukwe, ibintu bikagenda neza. Naho ibintu byo guhubuka, oya, ntabwo ibi ngibyo ari Imana yabishatse. Ntabwo ari Imana ibishatse ngo ugire umugabo mubi. Oya, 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 ntabwo Imana igira umugabo mubi. Ibyo byo ngo wibishyira ku Mana. Mbo ngo nari nize isomo, ngo nize byinshi pe, ngo yize byinshi mwa rwa rushako rwose, ngo yize byinshi. Hanyuma baravuze ati ngo nta mugabo ngo uzigera ambesha ikindi gihe ngo anyangiririze ubuzima. Wa mukobwa we rero, kamubwire, yego uracyari mutoya, uracyafite imyaka y'ubutoya, ariko iyo wakoze ubukwe noneho wowe isi yose irabizi sha, biba bigoye kongera gushaka gukora ubundi bukwe, mwana wa mama. Ushatse wagenda ukihangana. Abagore bari hano bari mu ngo mbi barihanganye, nawe ukihangana ugashinyiriza. Hari ikintu cyo kuvuga ngo uragiye, ngo ugiye gushaka undi mugabo, ibyo byo rwose ushaka ubyibagirwa, ubyibagirwe, kuko nta muntu ukora ubukwe inshuro ebyiri. Iyo ubukoze inshuro ebyiri, abantu bakubona iryinyo nako bakubona imboga mu ryinyo, tugucishamo ijisho. Ntabwo umuntu w'umuramyi nkawe usenga, ntabwo ibyo bintu wabikora. Dukomeze. Ubwo ndi gusoma aha, aravuga ati undi mugabo nzahitamo kubana nawe, nzabanza mumenye neza, menye umuryango we, menye n'ibindi byose kuri uwo mugabo, ngo amumenye ibintu byose kuri we. None se kankubaze, njyewe biri kumucanga. Uyu mukobwa ajya gukora n'uriya mugabo ubukwe, niba ari Dirisa, niba ari Dirisa, niba ari nde, abantu bakora ubukwe bataziranye? Eh? Ubwo icyo ashatse kuvuga hano bivuze ngo ntabwo bari baziranye, bakoze ubukwe mutaziranye. Ibyo bintu bibaho se, mugakora ubukwe abantu bakabutaha? Abantu bakora ubukwe ari uko bamaranye igihe baziranye, yaba se wenda iminsi yaba mike, wenda ni umwaka cyangwa imyaka 2. Wajya ayo mafaranga mwajya murya duke mukaryama kare. Umuhungu agasazi, sindya duke nkaryama kare. Ayo matiku yanyu n'amatindi. Noneho hari abantu nabonye bagira amatiku ku ma YouTube, bagenda bakagira ubutiku, haba mu bahanzi, yaba muri aba bafite ama YouTube, yaba mu bakora ibiganiro. Kambabaza, ariko mugira amatiku y'iki? Mbese umuhanzi umwe ntabwo aba yifuriza undi ko yagera kure? Mbese ingegera zose ntabwo ziba zifuza ko umwe yagera kure? Biba biri kumva kimwe cyahirika ikindi, ikindi cyahirika ikindi. Mbese ukumva waba umuhanzi umwe aba yifuriza undi kuba umutindi, undi akaba yifuriza undi kubura indirimbo. Hanyuma aba nabo abanyamakuru nabo rero baba bari kuvuga turiya nawe kajya hasi njye ndi hejuru, mugashaka kwisumbukuruza, mugashaka kwisumbukuruza. Buriya akambabwira, niba mutanabizi, abantu bakoreye hamwe, bagakorera ibintu hamwe, bajya bakora ikintu kinini. Niyo mpamvu bavuze ngo ingegera imwe, umutwe umwe ngo wigira inama yo gusara, wigira inama yo gusara. Buriya akambabwira, na ziriya ngegera zigenda zikabwejagura ibintu ku ma YouTube, zikavuga ibintu bitanavugika, bimwe leta yanga, ntabwo biba byagiye inama. Usanga ari kimwe cyagiye kikabitekerezaho, ariko ari abantu benshi bagiye inama bakabiganira, basanga ari ubugegera bari gukora, bagahinduka. Nibyo mbavuga rero. Kamabwira, buriya nk'abanyamakuru iyo bihuje hamwe bagakora inkuru, baragenda bakayihwibi, bakagenda bakayinononsora, bazana inkuru rwose iryoshye.